turabasuhuje abakurikiye Kwizera Yesu TV aho muri hose hirya no hino ku isi. Tubahaye ikaze uyu mwanya mu kiganza tugiye gukora cyiza cyane ubwo n'abakozi b'Imana Imana yateguye uyu munsi. Mbere yuko dutangira ngira ngo mbanze sabe abashyashya kuri channel ya Kwizera Yesu TV kugira ngo batwibwire ntere hano kugira amazina yawe se nk'ubwira abantu uri we. Ndabasuhuje shalom. Amazina yanjye nitwa Musabye Marianita, ndi umudamu ndubatse, mfite abana batatu, abahungu babiri n'umukobwa umwe, ndi umukristo, ndi umukozi w'Imana, numva nshaka kuvuga Yesu neza kuko namubonye. Imana iduhane umugisha. Ariko mfite na channel. Yego, mfite channel yitwa Kristo Kiza TV. Hari impamvu nayise gutyo, hari abantu benshi Imana yakijije indwara zikomeye, mbona ko Kristo akiza, niyo mpamvu nayise gutyo, kandi abantu barahahembukira. Ibindi Yesu adushoboze kubana namwe. Amen, amen. Urakoze cyane umukozi w'Imana. Hirya hari undi mukozi w'Imana natubwire uwo ari we. Amen. Haleluya. Nanjye nitwa Mutwari Didier Joshua. Nkaba ndi umunyeshuri, niga muri Kiste umwaka wa gatatu, nkaba nsengera muri Station Church Masoro. Nkanjye Yesu akaba yarangiriye ubuntu, nkaba yarakijijwe, nanjye nkaba mfite byinshi Imana yaduhaye gusangiza kimwe mu bantu b'urungano nkatwe b'abasore, urubyiruko rushobora kuba batuma bahagarara mu gihe gisa n'iki ngiki. Murakoze cyane, turakwakiriye nawe. Hanyuma hano umudamu nawe ndagira ngo avuge uwo ari we. Haleluya. Amen. Ndabashuhuje bakunzi ba Kwizera Yesu TV. Turi mu bihe byiza, turi mu bihe byiza byo gushima Imana no kuyivuga ibigwi no kuyivuga ukwiri. Mfite ishimwe mu mitima wanjye kano kanya ko kubana n'abakozi b'Imana kugira ngo tubaganirize ku bidufasha kubyururutsa imitima. Amazina ni Venance y'Akanyabigega Muranzi, ndabakunda. Ubwo rero ijambo ry'Imana tugiye kuganiraho kano kanya ribaryohere, Imana iduhane umugisha. Amen, amen. Amen, amen. Hano nk'uko mubibona turi abantu bane, kandi twujuje kuringaniza. Yego. Ndibaho tujya kuvuga ku bintu bikomeye, kandi buri wese muri twebwe araza kugira icyo adufashamo mu gusobanura, kuko hari uza kuvuga nk'umuvugabutumwa, undi avuge nk'umudamu, undi avuge nk'urubyiruko, undi avuge nk'umupasitoro, cyangwa se tunabivangavanga byose ariko tuzuzanya. Tujya kuvuga ku ngingo ikomeye cyane, mutege amatwi mukurikire cyane, kuko harimo inyigisho zikomeye tugiye kunguka, namwe mugiye kunguka uyu mwanya. Murabona turi mu bihe by'imperuka, ntawe utabizi ibyo, ariko noneho hajemo n'ibibazo bikomeye bitari bisanzwe biriho cyane. Iki cyorezo cya COVID-19 cyaje cyongera ibihe bibi by'imperuka twarimo n'ubundi, kandi nk'abakristo tugomba gukizwa mu bihe byose, mu bihe byiza no mu bihe bibi tugomba gukizwa. Ariko tugiye kuvuga ku ngingo ivuga ngo ni gute mu bihe nk'ibi bigoye, mu bihe by'imperuka turimo hiyongereyemo n'icyorezo cya COVID-19 umukristo agomba ashobora gukizwa neza ntahungabanywe n'ibihe. Iyo ngingo tugiye kuyivugaho ku buryo busa nk'aho burambuye, ariko dushinkiye ku ijambo tugiye gusoma nonaha. Ndagira ngo usabe usome ubone kubivugaho. Tugiye kuyoborwa n'umurongo wo muri Bibiliya kugira ngo nyine tubaganirize. Dusoma muri Timoteyo wa kabiri igice ni cya gatatu umurongo wa mbere. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Haranditse ngo umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya. Twakiriye ijambo ry'Imana. Amen, amen. Mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya. Ibihe byiza birushya. Noneho hiyongereyemo n'icyorezo tutari tuzi ko kizabaho, yego, kikomeye cya COVID-19 kiri kunyeganyeza isi. Yego. Harimo abanduye, harimo n'abazima bien sûr, harimo abafite ubwoba bwo kwandura, harimo byinshi, hari abatinya inkingo, hari abazifashe,
harabavuga ko hari hari ukuntu covid ngo yihinduye aje mu bundi buryo ibyo byose ni ibintu biri guhungabanya imitima y'abantu harimo n'abakristo kuko nubwo turabakristo turacyari mwisi turabantu turi mwisi turi kumwe n'abandi kandi icyozo cyaje kidatoranya abakristo n'abatari abakristo yego ni gute twakizwa ni gute abakristo bakizwa muri iki gihe cy'icyorezo tugakizwa neza yego nta bwoba kandi tukamba mbese abantu kuko bahagaze neza mu ijambo ry'Imana nubwo isi iri kunyeganyega reka guhereho murakoze cyane muri iyi minsi ndimo ndigisha ahantu henshi ariko mbwira abantu ko ibihe tugezemo ntabwo twe tuzabihunga ahubwo twige kubana n'ibihe uburyo ubana n'ibihe ni ugusobanukirwa neza no kwiyakira akenshi umuntu arwana urugamba ariko iyo atiyakiriye ruba rurerure yego impamvu abantu batinda mu gihe no gutinda mu mashuri Imana iba yabashyizemo nuko batiyakira ugasanga nko kuba ufite intambara runaka n'urugero ariko muri wowe ugahora uvuga ngo zaturutse aha ni za babandi aba nibo babiteye ntago icyo gihe uzakivamo vuba ahubwo turi kubwira abantu ngo mwiyakire mumenye ko ibihari ibyaye mwibiha abandi mwivuga ngo byaturutse aha nuhora uvuga ko ibihe ari ibya babandi bizahora ari ibya babandi wowe uzabyikuraho kandi ari ibyawe igihe rero murabana igihe cy'intambara mukabana warangize ahubwo ukanezerwa muri cya gihe cy'intambara Kristo akaza akaguha imbaraga amina kuko twe turwana urugamba Imana yarangije amina ubu ngubu iki gihe turimo Kristo we yatanze igisubizo cyabo yego azi naho kizaherera yego niyo mpamvu mbwira abantu bakurikiranye Kwizera TV ko mukwiye kumenya ko iki gihe kidakwiye kutumaramo imbaraga z'umutima imbaraga zo gukunda Imana imbaraga zo kubaha Imana imbaraga zo kubahisha Imana tubane n'igihe ariko twumva ko iki gihe kitazatumaramo ubumana bw'Imana twamenye tugakomera muri Kristo tukubaha Imana kandi tukanayubahisha mu bandi haleluya twamara gukomera tugakomeza n'abandi aho ngaho aho waba uri hose umenye ko iki gihe Kristo we agifitiye ijambo arimo arakibwiriza ahubwo we wanze kumenya ko ari icyawe uhora ugiha abandi ibingibi si ibyanjye niyo mpamvu njye mbwira abantu nkababwira ngo iyo umuntu atiyakiriye yaba mu ndwara ye yaba mu gihe yaba mu ntambara yaba ku mwana wamunaniye cyangwa urugo rwanze ntago iryo shura rirangiza ahubwo arakomeza hakabaho no gusa ndumva aricyo navugaho ariko mbwira abantu ngo mukomere mu bihe turimo Kristo ni umwami kandi ahagaze ku bantu amena amena uvuze nk'umuvuga butumwa koko yego ubundi ntekereza ko mu gihe nk'iki abazi Imana abakristo bazi Imana nyine ubwo dukwiye kuba abantu dukomeza abandi yego kuko ntabwo dukomeza n'ijambo ry'Imana bityo muri twagomba kubamo imbaraga zakomeza abandi ko tubaye natwe abantu bafite ubwoba nk'abandi ntabwo twafashe isi yego nk'abakristo nk'abakozi b'Imana nk'abamenye Imana mu bihe nk'ibi Imana urumva ishaka kutubona mu buhe mwanya twafasha gute isi mu gihe abantu bose bafite ubwoba mu buryo butandukanye kandi tukatuzi ko Imana ifite ubushobozi guhagarika icyorezo no mbese ifite uburyo bwose bwo kuba yadutabara muri iki cyorezo twafasha isi gute twafasha abadakijijwe gute twafasha abantu gute imitima y'abantu twayifasha gute nk'abakristo dufite ibanga ikintu twafashisha abantu cya mbere ni ukubabwira ngo ibi bihe si ibyabo bonyine kuko hari ahantu umuntu buri muntu wese uko yafashe ibi bihe umuntu wese arimo ararwana ukwe ariko mu kuvugana nabo nona nk'abantu b'abakristo twamenya Imana tukamenya ko Kristo akiza tukamenya ko Imana ifite ubushobozi ni ukubabwira ngo intambara barimo Imana irazizi kabiri ni ukubabwira ko Imana yonyine ikibarinze ibafiteho umugambi amina
umugambi w'Imana ntago uyobyjwa n'igihe yego nta nubwo umwana w'umuntu yawe ubashe yego niyo mpamvu njyambwira abantu nkababwira ngo hari kimana yagusigiye yego n'ukugira ngo utunganye ibyasigaye bidatunganye kandi ubu umumaro mu gihe nki yego bivuze ngo umuntu uri kutureba sahize uruwo umumaro ko gifite amaso yo kutubona yego gifite amatwi yo kutwumva uruwo umumaro kabiri uruwagaciro ku mana niyo mpamvu ikubona mu wo kubaho yego twarwaye covid turakira urugero narwaye covid muri jo ndi kwese kwa karindwi covid nkajya nyibwira ngo wowe waje uri cyorezo ariko Kristo uri muri nge anyemerera kugenda nona yego ntago nzi uko nakize bivuze ngo ukufasha ikintu niko kikubera twizere Kristo tugira imbaraga zo gusunikira abandi mu rukundo rw'Imana gukorwa ntirurangira nirurerure kandi rufite n'ububasha bwo kudukiza ibyagakwiye kutwinye yego Imana urakoze cyane rwose urakoze cyane amina uri umujene yego abajene abasore mbese mwebwe iki cyorezo ufite imbaraga kuko fizike ufite imbaraga zasanzwe za gisore yego yego ako icyo ntabwo gitinya imbaraga z'abasore oya oya yego nk'umujene nk'umusore kandi wize uri kwiga kandi w'umukristo wafasha guturubyiruko abasore bagenzi bawe wababwira iki wakomeza imitima yabo gute muri iki gihe ubyitwaramo gute nk'umuntu w'umusore uzi ko Imana ikoresha yes murakoze cyane ikimwe hari ibintu bibiri ngiye kuvugaho imwe ni ijambo ry'Imana ryanditse mu bakuri no ba mbere kabiri kuhera ku mirongo ya kane n'uwa gatanu ndahavuga aravuga Pawulo niwe wandikiraga Abakorinto yarababwiye ngo ibyo twababwirije ibyo twababwiye ngo ntabwo ari ibyo ari iby'ubwenge bwo kwemeza abantu nabo byari bigaragaza umwuka n'imbaraga akavuga ngo kugira ngo kwizera kwanyu kudagara mu bwenge bw'abantu abo kugere mu mbaraga z'Imana hari ibigaragara ku bwenge bw'abantu ukumva ko wamugana hari ibyo biteye ubwoba bino bihe ntabwo ari ibihe bishya na kera byahozeho n'ubwami wa Yesu Kristo yahuye nabyo n'abandi intwari zose zo kwizera zose zagize ubura nabyo ariko Pawulo yandikiye Abakorinto na we ati hari igihe kizagera muhure n'ibyo bibazo bikomeye ni kimwe kizabakuramo rero ni uko muzarenza kwizera kwanyu mukabikora mu bwenge bw'abantu no gutekereza kw'abantu mukazama mukajya mu mbaraga z'Imana rero iyo abantu bakomeje gutekereza mu bwenge bw'abantu aho ati covid imeze gutya barafunze tuzabaho gute tuzagenda tuzapfuye niyo ni mind state y'abantu ni ibitekerezo by'abantu ariko ku mbaraga z'Imana wanditse muri Luka 1:17 baravuga ngo for we've got nothing will be impossible cyangwa baravuga ngo ku Mana byose birashoboka amina baravuga ngo nakinanira Imana yego amina Imana ibakubeshaho guhera kuwa mbere kujya ku cyumweru yakubeshaho imvura yaguye itagwa Imana yakubeshaho igihe cyari cyo cyose rero iki kintu ndi kugira ngo mbabwire kwizera ni ikintu gikomeye cyane rero kimwe mu bintu byadufasha kujya duhagarara nk'abasore urubyiruko cyangwa se n'abandi bantu bose ni uguhagarara kwizera mu mbaraga z'abantu cyangwa ubwenge bw'abantu tuzamure kwizera kwacu twizere mu mbaraga z'Imana everything is possible to God nta kintu na kimwe kinanira na mbaraga z'Imana rwose bishobora kuduhagarika mu gihe gisa nk'iki ngiki cyane Abaheburayo 10:37 kujya mu 39 bavuga ngo hasigaye igihe gito cyane kandi uzaza n'azatuza wanjye ngo azabeshwaho no kwizera nasubira inyuma mutima wanjye uzamwishyura urumva ko iki gihe tugezemo 39 reka marangiza aravuze ngo abona ngo twe ntidufite gusubira inyuma ngo tugume cyangwa turimbuke aho dufite gukomeza kujya imbere niba twabasha gucungura cyangwa gukiza ubugingo bwacu hari igihe kigera ubwo iyo bino bintu bije twebwe nk'abantu b'Imana cyangwa bakijijwe bagira ubuntu nk'Imana niko tugomba kubihagararamo kuko tubizi neza ko umwami wacu ari bugufi yego sasa tubwiye ko kimwe mu bizagaranga ko umwami wacu ari bugufi hazabaho ibintu bimeze nk'ibi ngibi bibi byabo ibyorezo n'imikingito n'ibindi bisa nk'ibyo ngibyo ariko aravuga ati rero ku mukiranutsi umwe mufite ibanga rikomeye uzabeshwa n'ikintu cyo kwizera amena rwose kwizera ni ikintu gikomeye kizera mu mbaraga z'Imana kandi ku Mana nta kidashoboka rwose urumva tukiri umusore nyane nakizwa ntibazaga ku buntu nzaho gute bizagenda gute ariko iri jambo nyimara kurimenya no kurisobanukirwa nkagizerera rwose nta kikinera ubwoba nkajye mbona Imana mu buryo butangaje cyane
cyakabiri narindi kubana ndi kuba gukiro cyambye cyari cyo kwizera cyabashuru byiruko eh ni kintu ni kintu kwavuga no kwiyegurira imana cyangwa consecration nicyo Paulo yavuze eh yavuze urumva yavuze akavuga ati rupfa kugawe ukaberaho umwana Jesu Kristo sibyo eh bitangira mu kwakira Kristo ukamwizera ni munsi niba uri kunyumva utaramwizera bose Yesu yaguhindura ubuzima bwawe ariko nange yawurimbira Yesu no kwizerwa cyane eh ari Paulo muri second konyushyanze cyangwa se abakuri no bakabiri gatanu 14 15 aravuga ngo urukundo rw'Imana ruraduhata twemejwe nuko umwe yapfuye ariko n'abandi bapfuye yego yapfiriye bose ngo kugira ngo abariho bose be gukomeza kuba kubgaba ahubwo babe kubgwa bapfira kana amina rero nitumenya kumenya ko didi atakiriho mama Joy cyangwa pastor naye mama tutakiriho urumva tutakiriho tubereye umwe amacho Yesu Kristo akiza dutera ubwoba rwo Yesu abayo mwisi azabaraza ryo kuducungura ntacyamuteye ubwoba yaraje akuru murimo Yesu arawurangiza so rero numva ngo twebwe dupfuye ku bwacu tukitamba nk'ibitambo bizima nk'uko Paul andikira abaroma ababwiye agati ngo mwite mutambe imibiri yanyu yego n'ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana urumva ariko kwikora kwanyu gukwiriye yego none kabira akavuga akavuga ngo umwe akwishushanya n'ira ry'iki babwo muhinduke rwose mugize imitima mishya amina ari byo byiza bishimwa kandi bishimwa n'Imana amina cyo ni ikintu gikomeye rero kumva neza ko narize tukumva kutakiriho ibyo Paul abwiraga abaroma akavuga ati mutekereze ko mwapfuye ku bwanyu ahubwo muriho ku Mana kumva mu ijuru so rero ni ikintu gikomeye cyane bisaba no gutekereza no kwiyumvisha ko usinyiriho ni Kristo uriho muri njyewe ibyo Yesu yabwiye Paul yabwiraga Abagalata bwa 2:20 avuga ati njye nabambanywe na Kristo ariko njyewe ngo ndiho ariho gute kandi yarabambwe niyo mpamvu yarapfuye ariko ni Kristo uriho ahubwo ngo ni Kristo uriho muri njyewe ibyo nkora byose usimbikora ku bwanyu mbikora bwo kubwo kwizera umwami Yesu Kristo badupfira kana twitanga so rero iki kintu cyo kwiyegurira Imana cyo kumva kudakiraho ku bwawe cyo gutangira kuberaho Imana kuvugira Imana n'iki ni ikintu gishobora kuba cyatunyuza mu bihe ibihe rwose Imana Daniel niwe wavuze ngo Imana yacu ni Imana ngo ni Imana ibasha guhindura ibihe n'imyaka so rwose mu gihe abantu baba bari kurira Imana ibasha kutunezeza mu gihe bimeze gute Imana no mu nyanja ikuramo inzira bano bakambuka so nabana ku Mana nakiranira Imana rero abasore muri kunyumva rwose urumva mu Mana muri Kristo Yesu hari byose kiranje gisobanukiwe neza bitangiye kumenya neza kutakiriho ubwawe batangira kumuberaho rwose ubuzima bwawe burahinduka nashaka gutera ubwoba kuko Yesu nakimutera ubwoba haravuga ngo Yesu ariho nanjye nzabaho amina hari abagimana bari mu Baheburayo baravuga ngo aravuga ngo ubwo yageragejwe rwose babasha no gutabara abageragezwa bose aravuga ngo nta bihe na bimwe twacamo Imana yacu itabasha kudukuramo nta kintu na kimwe Imana itakora ahubwo twiga ubuzima nk'ubu ngubu bwo kubaho ubuzima bwera ubuzima bunezeza Imana rwose igihe Imana ikwishimira nta kinanira Imana Dawidi ndarangije ndangiza muri Zaburi ya 44:3 nibwo Dawidi n'abanyekora nibo bavugaga arabwira ati ngo be basogokuruza ngo ntago ngo batabawe n'inkota ngo ntibatabawe n'amaboko yabo manini ngo batabawe n'uko wenda bari ingabo nyinshi ahubwo ngo batabawe n'uko Imana yabishimiye amena natwe n'Imana nitwishimira muri iki gihe tukabuzima bishimisha Imana tukabuzima bunezeza Imana tukabuzima Imana itwifuzamo kubamo tugakiranuka tugatungana mbese tugatunga umutima inezeza umutima w'Imana rwose ndahuguza ukuri inyanja iza tuzambuka mu nyanja zavamo inzira urutare havamo amazi amena rwose mu bidashoboka Imana ikuramo ibishoboka kandi igakora rwose so rero muhagarare mushikamye mugira ubwoba umwami Yesu Kristo yaranesheje Yohana yavuze ati ngo babandi mwarabanesheje kuko uri muri mwe bwaruta uri mu bisi ntakirimo cyaduhangara imbaraga z'Imana ziturimo zirakomeye rwose ntabwo dufite tuzana tugenda mu ijuru tugikomeye rwose kubera iki kubera ko umwami Yesu Kristo ari muri twe amina amina urakoze cyane rwose amina cyane bw'impuguru rutanze rwose urubyiruko rwumvise yego yego nse abadamu bo yego ube nk'ibi ngibi abadamu n'abantu nabo b'intwari nk'abagabo buryo nta atandukaniro buryo cyane uretse ko bitwa gutyo yego ariko ko bitwa gutyo
ibyose tugira uko ubona abadamu ababyeyi muri iki gihe cy'icyorezo ubona bitwaye cyangwa se ubona bahagaze noneho umubyeyi w'umukristo kandi ukijijwe witeguye cyangwa se ukora gute kugira ngo ufashe imitima uhembure imitima y'ababyeyi ababyeyi bafite ibibazo byose byihariye kuba ari bo batubyarira abana kuba bafite imirimo bakora yo mu rugo yenda myinshi kurusha abagabo n'ibindi ndusha kubimenya tubwire wowe kumva muri iki gihe kimeze gutya nk'umubyeyi nk'umukozi w'imana w'umubyeyi ukijijwe wafasha abo ngabo cyangwa se bakwiye kwifata gute kwitwara gute mu gihe nk'iki cy'icyorezo nk'ababyeyi murakoze cyane kumva ijambo kandi kugira ngo mvuge kuri ibi nyine turimo kuvugaho abamama burya ni intwari baremwe mu buryo butangaje icyo naragisobanukiwe cyane ko abamama Imana yaturemye mu buryo butangaje iduha ubutware iduha n'ubushobozi iduha n'imbaraga kandi dushyiramo n'ikintu cyitwa kwihangana idushyiramo n'ikintu cy'impuhwe cyo kuremesha abandi cyo gufasha abandi cyo gufasha abababaye cyo guhumuriza imitima cyo kwakira abantu neza n'urukundo n'imbabazi Imana yadushyizemo imbabazi nyinshi cyane noneho kandi idushyiramo n'ikintu cyo kwikorerera abandi imitwaro ndagira ngo mbwire abamama ko tugomba kwikorera abandi imitwaro tugahagarara mu cyuho tugasenga nibuke ku ijambo ry'Imana rivuga ngo ni mu isezerano rya kera aho bavuga ngo bashake abamama bazi kurira no kuboroga kugira ngo baririre ubwoko bw'Imana abamama rero tugomba guhagarara muri uwo mwanya wo kuririra ubwoko bw'Imana mu gihe nk'iki cy'icyorezo ntituryame ntidusinzire ntitudamarare kubera ko dufite umurimo ukomeye wo gusabira abandi gusabira ingo tugasabira imiryango tugasabira abana tugasabira igihugu tugasabira itorero ni ukuvuga ngo uwo murimo ni uwacu kuko ntabwo Imana yavuze ngo abagabo bazi kurira abamama tuzi kurira amarira yacu aba hafi kandi amarira yacu Imana irayabona mu gihe nk'iki rero bamama tugomba guhagarara tukarira Imana igatabariza tugahagarara muri uwo mwanya kandi tukarangwa n'umutima w'impuhwe kuko muri iki gihe habonetse ibibazo bikomeye cyane abantu barasonza abantu bararwara utuzi turahagarara abantu bambara ubusa abantu babura uko bigira rero abamama Imana yadushyize umutima wo gufasha umutima w'impuhwe bamama murangwe n'umutima w'impuhwe wo gutabara bababaye abashonje mu gihe nk'iki tugira umutima wo guhumuriza abantu atari mu magambo gusa atari gusa no mu bikorwa tugira icyo dukora kugira ngo dufashe abantu babashe guhangana n'ibihe tubafashe ni inshingano yacu yo kubafasha guhangana n'ibihe mu bushobozi Imana yaduhaye ntabwo izatubaza ibyo itaduhaye ibyo byose hari ibyo yaduhaye ibyo rero yaduhaye nibyo tugomba gukoramo tugafasha imitima ibabaye mu gihe nk'iki tugakomeza abantu tukababwira ibyururutse imitima nk'uko mwabivugaga tukababwira ko hejuru ya byose hari Imana ishobora byose hari Imana idukunda hari Imana itwitayeho imigambi yayo ni myiza kuri twe ibyo yibwira kutugirira ni ibyiza ntabwo ari ibibi ibyo tukabibwira abantu Imana ibahe umugisha amen amen murakoze cyane rwose birumvikana cyane amen nyaruki kumuvuga butumwa bacu yego mu by'ukuri tubwire muri rusange kubona isi ihagaze muri iki cyorezo muri rusange none itorero rya Kristo ryo rihagaze gute muri iki cyorezo muri rusange uduhe nk'inama rusange yego abakozi b'Imana twabigenza gute muri iki gihe kimeze gutya yego muri iki gihe kigoranye gikomeye kinanije abantu gitumye abantu bava kuri Kristo kandi atari cyo gihe cyo guhunga Kristo ahubwo ni igihe cyo kumushaka no kumwegera no kumubwiza ukuri tukamubwira ko tunaniwe iyo ubwije Imana ukuri ukayibwira ko unaniwe imenya ko wamenye ko unaniwe nta mpamvu yo guhisha Imana rero abantu barimo bararushaho gusubira inyuma mu mwanya wo gushaka Kristo ibi bihe bijya kuza ndabyibuka ko Imana yatubwiye ngo hagiye kuza ibihe byo kudasenga umuntu azatungwa nayo yasenga yego ibyo bihe ndabyibuka Imana hari ahantu twasengeye
irakoresha imbwira ibintu ngomba kubwira abantu irambwira ngo umuntu wese azatungwa na yasenzo hari kuri bonani abandi bari kubyina bimaze kuba saa munani z'ijoro twebwe twarimo dusenga Imana iratubwira iduha amakuru y'ibibi iratubwira ngo ibyo bihe nimubona bishyitse umuntu wese azarushaho gushaka Imana yego aho kugira ngo asubire inyuma kuko niho Satani aje kwibira abantu yego yego nubu rero ndashaka kubwira abantu b'abakristo bamenye Imana mbabwira ngo aho kugira ngo ncike intege Satani aza kwiba shyiramo agatege wegera imbere shakana Imana umwete yibwiza ukuri yibwire ngo njye ndananiwe kuko ndi umuntu kabiri uyisaba imbaraga kuko ibi bihe turimo ntago ari ibi gusa ibihe biri guhora bisimbura kumwe padiri yavuze rero ibyo bihe tuzabicamo dukomejwe na Kristo umwana w'Imana kandi tugomba kubibamo tubanye nawe neza kwirengagiza ko tubabaye ahubwo dukomera kwamara gukomera tukumva ko dukomeje azi n'ibyo bihe kuko hari abantu batazi ko COVID igomba gukomeza cyangwa se hari n'abayihaye intege nkeya bakajya bavuga ngo ntagariyo n'iki n'iki ariko havugwa byinshi kugeza ubwo n'abantu bageze no ku rukingo bakajya batubwira yuko umuntu uzaruterwa azapfa ari ikimenyetso ariko ndashaka kubwira abantu ko inkingo duterwa kenshi ziva muri ziriya nganda nta na rumwe dukora ntituzi ibyo bavanga ibyo twita amaproduwi ntituyazi n'abayamenye nabo ubwabo umubajije uti ibi bintu ukoresha birica cyangwa birakiza we arapreciza aragereranye kuko ati nkurikije ubwenge bwanjye nkurikije ubuhanga bwanjye nabasha gukora iki kintu kikagira umumaro abana bacu barazibakingira ntago tuza aho ziva bene data twitonde kuba twasakuza ku rukingo ahubwo tumenye ko wadukingiye mbere ari Kristo haleluya yes nubwe yagukingiye ngo ibya kera birashira hakabaho kubona Imana Imana rero tugomba kuyibonera muri uru rukingo tukayibonera mu yindi zaza hazaza inkingo haza imiti ariko tuboneramo imbaraga z'Imana biciye muri zo kuko Imana ntago izakoresha ikindi kintu izakoresha ibyaremwe rero twe guterwa ubwoba n'urukingo ahubwo dukomere kuri Kristo twamenye tukamwizera ibi bihe ntibitumaremo kumva ko Kristo afite agaciro muri twe ko hari ibyo twamize mbere y'urukingo hari aho twamiriye Kristo akumvisha ko twahanye igihango nawe ngo yaduciye imanzi mu kiganza bivuze ngo turi uw'agaciro kuri we nawe yanyuze mu ntambara ariko ahabwa ikuzo n'Imana Data kubwo kwitanga tugaragare nk'intwari duhagacira imbaraga z'Imana twegera Imana aho kugwa kuko hari abantu barimo bagwa ntanga na message Satani ari kuza akabibiramo ukabura ubugingo kandi nibyo wirukiraga nabyo ntubigereho bivuze ngo komeza inzira watangiye kandi wicika intege wivuze induru kuko hari abafite ibirenze byawe menya ko umunzani wapimiweho Kristo azaguha gushyitsa kandi namara kugushyitsa ibiro uzahabwa n'ikamba hari ikamba nyuma y'ibi bihe hari abantu bakoreye amapeti hari abantu bihanganishije abandi twakoze amagurupe y'ama WhatsApp twagiye twigisha muri za kaminuza ariko tubabwira ko ibi bihe ntacyo bizadutwara kandi Kristo ubwe aduhagazeho cyane yaratwimanye niyo mpamvu abasore muri kureba iyi channel yarabimanye bacyafite amaso abona uracyafite amaguru mazima hari abandi bamaze gutwarwa na COVID ndetse n'izindi ndwara zirahari rero ntago iki cyorezo gikwiye kuduca intege dukomere kuri Kristo abataramwakira gira ubwangu kuko iyi ni iminsi ya nyuma Kristo ari kudusabaho kwezwa gukiranuka kuba maso no gukomeza inzira kuko n'ibiri imbere birakomeye ariko tuzabicamo amina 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 murakoze cyane ubisobanuye neza cyane abakurikiye Kwizera Yesu TV turabahumuriza urukingo rwizwe neza ntabwo bashobora kudutera inkingo zatwangiza biba byazizwe neza burya Imana ikoresha n'abanyabwenge bakavumbura ibintu mu nkingo nta kibazo kirimo
babyize neza ntacyo zizabatwara rwose ntimuzitinye ariko mukomeze musenga Imana kugira ngo tubone n'umuti noneho uvura indwara iveho icyorezo kiveho burundu kandi nawe tuzabona mu izina rya Yesu hanyuma muri rusange dufata umwanzuro w'ushye ufite ijambo ry'umwanzuro kuri iki kintu cyuko covid itakwiye kuba ikibazo ngo imitima y'abakristo ihungabane ufite umwanzuro muri iki kintu wese ahawe ijambo muri twebwe reka rero ntangire wenda icyo navuga nk'uko twasomye uriya murongo Pawulo yavuze avuga nyine ibihe birushya nubwo yabivuze akabitondagura nyine avuga ko azaba ibihe birushya ariko yatanze n'umwanzuro aravuga ati ibyo bihe nitubigeramo icyo tuzakora ni ugusenga mwe muzararembe murebe mu ijuru gusenga ni wa mwanzuro ni ukuvuga ngo gusenga bitwongeramo imbaraga gusenga bituma ubwoba gusenga nibyo bidukomeza tukumva rwose gusenga bitwambika imbaraga kugeza aho tubona neza ko mu isi atari iwacu iwacu ni mu ijuru rero iyo twamaze gusobanukirwa ko iwacu ari mu ijuru isi ntidutera ubwoba kuko ntabwo ari iwacu turi abacumbitsi iwacu ni mu ijuru dufite iwacu niyo mpamvu ibibera mu isi ibi byose bituzunguza n'ibyo akanya gatoya iwacu ni mu ijuru amen amen umwanzuro nawe Amen. Amen. Ni yanditse aba Efeso 6:10 bavuga ngo mwambare intwaro z'Imana. Amen. Zose. Muri iyi minsi mwambare intwaro twese ndibwira mwese basore abari kutwumva mwese mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Abo duhangana ngo si inyama n'amaraso z'abantu ngo ni imyuka. Ni imyuka. Ni imyuka ikomeye ahantu rwose hagiye kubaho mu ijuru. Mwambare rwose intwaro zose z'Imana. Cyangwa ngo mwambare ukuri, ukenyere, umukandara, ugukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Umutwaze inkweto mu butumwa bwiza burimo inkweto. Ubutumwa bwiza buteguza. Mwambare ngo mukigeze kuri ibyo byose mutware no kwizera. Ingabo. Uzabasha kubarinda. No kubakingira imyambi wamuwe abarasiye agakiza ngo mugatware urumva nk'ingofero y'umugore yanyu agakiza kanyu kagaragaye rwose mu kizu yego icyanjye cya gatandatu mutware ngo mu ijambo ry'imana yego muribe nk'inkota nta ntwari itagira inkota ijambo icyo turwanisha ntinuza n'ijambo ry'imana mutware iryo jambo ry'imana murisome muritekerezo yego mugizereremo muribe icyanyuma nicyo mamye yavugaga avuga ati musengeshe umwuka iteka bwose bwo gusenga musenge for morning musenge ku manywa y'ihangu musenge mu modoka musenge nimugoroba yego kose ngiye kuzabicamo icyanyuma ndangiza ni rya jambo ryanditse rije mu kanya bari twita mbiye yanditse muri Murahishiwe 12 ni kwa kundi ngo muhari ngo mu ijuru ngo habereka ubwo gore afite umwana ngo hazinduka icyago gikomeye Satani n'inzoka ngo ushaka guconcomera ngo umwana na nyina ariko bwa mbere bashaka kurwanda guconcomera abandi gutegeka kugira ngo uconcomere umwana ariko ngo umwana arahungishwa ajyanwa ku Mana so rero ni ahandi uburinzi buri ku Mana honyine honyine hari uburinzi nujya mu bantu ukirinda mu biki kwirindira ukiringira ibiki n'ibiki aho ngaho rwose umwana azamusanga ariko niko nihungira ku Mana ukizera mu Mana uzakira rwose arakomeza akavuga ati nyuma buze umwana kuko yahungiye ku Mana ashaka noneho wa mugore umwana ushobora kubivuga ngo ni nkanjye ejo hazaza hanjye n'ibiki umuntu watwita ibintu byinshi cyane ariko umugore ngo nuko nyuma ngo ahiga wa mugore cyane nyuma Imana icyo yakoze ni iki ngiki ngo yamuhaye ngo amaba abiri ameze nk'ay'ikizu mbere umugore yagiraga amababa nk'ayo uzavuga ngo mu gihe gikomeye Imana izabasukira supernatural empower ituma muca mu bihe bitabaca haleluya amababa izabahereza amababa amuguruke ku buryo ibyo hasi bitabageraho ibihe bikomeye rero mwambare imbaraga zose nubwo tugenda mu buryo bw'abantu ntabwo turwana mu buryo bw'abantu intwaro zacu ni mu mwuka rwose ni ko ijambo ry'Imana riba rwose duhinduka abanyamwuka turi abanyamwuka turwari mu by'umwuka nk'uko Yesaya arabivuze avuga ati ni Imana ibasha gushobora abanyantege nke urumvira abashoboza ngo abasore bigenda bazacogora baruhe aha ntabwo wakora iby'ubusore ariko ngo abanyantege nke yapfa kuba wininga imbaraga z'Imana zizakomeza rwose urumva ni ikintu gikomeye cyane ngo bazahaguruka mu kirere n'ibisiga bazagira gute rero hari Imana ikomeye hari Imana hari Imana mu ijuru Imana mu ijuru bene data so rero mwizezere izi intwaro zose z'Imana muzigire muzambare zose dukiranuke dusenge mu buryo nazivuze ikindi cyane mumenye neza ko umubiri ukomeye Imana izadusukira supernatural empowerment ibyo tudafite izabiduhereza iradushe muri ibi bihe tuzabicamo
Urukundo ngo niryo tegeko ryonyine Imana yo mu ijuru ikunda kandi yubaha kindi ngo ari ruta byose ukundane mu bihe bikomeye tubabarane n'abababaye kwishimane n'Imana amina kandi nitumara kugera muri ibyo byose ngo Kristo niwubwa uzaza je kuduhembera ibyo twakoze mwigira ubwoba mwicika intege kandi mukomere ku mwami uko Kristo we yarapfuye arazuka yicaye iburyo bwa ategereje kuza gutwara umugeni yakoye amaraso turi abageni ba Kristo nta mpamvu yo kugira ngo umugeni agire ubwoba ahubwo akwiye kwirimbisha azi neza yuko uwamukoye amaraso ye ari hafi dukomere dukomezanye urugendo kandi Kristo ni umwami amen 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 umva birashimishije dusengere yego turafashijwe rwose yego reka dusenge mana turagushimye kuko urakomeye turanezerewe cyane kuko ubanye natwe muri iki kiganiro uratuganirije turabibonye utwunguye ubwenge uratuburiye mana utubwiye aho tugomba guhagarara utweretse inzira mana icyampa abatwumva bakabyumva bakabona ko tuburiwe kandi ko Imana itweretse inzira hari byinshi duhishuriwe ubwoko bw'Imana mu bimenye hari icyo Imana ivuganye natwe hari icyo Imana itubwiye hari icyo Imana iduhishuriye Imana yacu ishimwe Mana urakoze kubanye natwe urakoze ko wigaragaje urakoze Mana kubw'iki kiganiro reka kizafasha imitima ya benshi mu mpande nke z'isi mwami ijambo ryawe ujye urikurikije imirimo n'ibitangaza niringire uriherekeze Mana igira icyo rikora mu bugingo bwa benshi benshi bafata ingamba zo kuguhungiraho no kukwikomezaho Mana mu bihe bisa nk'ibi umuntu wese akwiyegereze Mana kwikomezeho kuko niwe buhungiro bwacu urakoze Mana ishobora byose urakoze ko wabanye natwe tuguhaye icyubahiro cyawe mwami byose tuzajya mu izina rya Yesu amen amen Imana ibahe imigisha mwese mu izina rya Yesu amen amen amen.